Inkuru z'urukundo zabaye ubukombe. Habanje Romeo na Julieta, maze sinema nyarwanda ituzanira Manzi na Fabiola. Nyuma y'imyaka myinshi y'urukumbuzi, aba legend bacu Manzi na Fabiola baratugarukiye muri série nshya ihebuje yiswe Tears of Love. Yikurikire episode ku yindi kuri channel ya YouTube, nikagucike. Kora subscribe. Mpuye na camarade. Wiki? Camarade Nehemiya bari bafashe Isimbi, papa Isimbi, bamupfutse amaso, bamuteruye, bamushyize mu modoka. Yavuye guhaha, mbabona ari inyuma, baramushimuse, baramushimuse, bamwinjije mu modoka, bamwinjije mu modoka mbese. Bakunzi b'inzira y'umusaraba, mwongeye kwirwaho muherereye hirya no hino mu gihugu. Rero twugarutse kubabwira kuri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Uyu munsi ni ibyishimo gusa. Iribagiza yabashije kuba yakanguka. Rugema we twasize muri episode ishize, Rugema we amaze gushimutwa na Camarade na Emile. Rero hari abantu benshi bagumye kwibaza ngo Rugema bamushimutiye iki? Byose turaza kubiva imuzi n'umuzingo, tubabwira ko Iribagiza yabashije kuba yakira. Imana yakoze ibitangaza bikomeye cyane. Cyusa amuririmbira indirimbo, Iribagiza ahita akanguka. Rero nimba ujya wemera ko Imana ikora ibitangaza bikomeye cyane, jya muri comment ushyiremo emoji z'umutima, abadashoboye kwandika ijambo amena. Ubundi mu kanya duhite tuza twumva iyi ndirimbo Cyusa yabashije kuba yaririmbira Iribagiza, igatuma akanguka yibutse ibintu. Aba ari kwibaza ngo Rugema bamujyanye hehe ba Emile? Nabyo turaje tubirebe. Noneho wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe kuri iyi channel, ugafungura inzogera. Noneho twumve iyi ndirimbo Cyusa yaririmbe Iribagiza, noneho igatuma Iribagiza abasha gukanguka yibuka ibintu byose. Inzira y'umusaraba, mu maso yawe Iribagiza ndabona urumuri. Ijwi ryawe n'indirimbo isimbuza agahinda. Ndagukunda ntabivuze, umutima wanjye urabizi. Wowe ni wowe wibagiza iminsi y'agahinda. Iribagiza, uri inkingi y'abarwayi. Cyose agukunda urabibona mu maso ye. Ubwiza ihinduka, urukundo ruracyahari. Nta rimwe nzibagirwa ukunsekera wanjye. Twahuriye ku nzira y'ubuzima butunguranye, amaso yacu ahura, imitima yacu irasanganira. Wowe nari ntegereje, ikibondo cy'inzozi zanjye. None ibihe byose nzajya nkubwira nti ndakwikundiye. Niba hari ijambo rizabiruta ndagukunda, nzaryandika mu nyenyeri ritakura ijoro ryose. Nzabiriba ry'amahoro uzasoma buri munsi. Kubera wowe Iribagiza, umutima wanjye ugahimba. Iribagiza, uri inkingi y'abarwayi yanjye. Cyose agukunda urabibona mu maso ye. Ubwiza ihinduka, urukundo ruracyahari. Nta na rimwe nzibagirwa ukunsekera wanjye. Iribagiza, izina ryawe ni indirimbo mu mutima. Cyose ntazacogora kukuririmbira urukundo rwe. N'urukundo rwacu ntiharangwa imipaka, kuko wowe urumuri rutazigera rubagira. Iribagiza, izina ryawe ni indirimbo mu mutima. Cyose ndukunda urabibona mu maso ye. Ubwisi ihinduka, urukundo ruracyahari. Nta na rimwe nzibagirwa kunsekera wanjye. Iribagiza, uri inkingi y'abarwayi yanjye. Cyose agukunda urabibona mu maso ye. Ubwisi ihinduka, urukundo ruracyahari. Nta na rimwe nzibagirwa kunsekera wanjye. Abantu ubu bamaze kumva iyi ndirimbo Cyusa yaririmbiye Iribagiza, mujye muri comment mubitubwire, mutubwire nimba iyi ndirimbo Cyusa yabashije kuba yaririmbira Iribagiza ari indirimbo nziza cyane. Rero iyi ni indirimbo yagumye gushimisha abantu, turavuga ati reka noneho tuyibakoreremo tuyibazanire, turavuga ati reka tuyibazanire muyumve namwe abakunzi bacu mudahema kudukurikira, niyo mpamvu iyi ndirimbo ibagezeho. Rero muri seri ishize twaherutse Kamarade na Emile bashimuta Rugema. Rero icyatumye bamushimuta, muribuka ko muri seri z'ubwashize Iribagiza yaje yanyweye umuti, yarangiza agasinzira, yamara gusinzira ntakanguke. Rero icyatumye bashimuta Rugema ba Kamarade ni uko Rugema ari we wari uzi umuti wa nyawo, uriya muti yari yaranyweye bwa mbere ntabwo ari uwa nyawo. Rero baje gutora Rugema ngo bamuhatirize atange umuti wa nyawo ushobora kuvura Iribagiza agakira, ariko byaje kugorana kugira ngo Rugema atange umuti wa nyawo. Ubu ariko iyi saha tuvugana Iribagiza yaje kunywa umuti, Rugema yabahaye umuti wa original barawumuha, ubu Iribagiza yakize. Turaza kureba muri episode igiye gukurikira, turaza kumubonamo. Noneho abakunzi be bavugaga ngo ntago bazongera kureba iyi filime Iribagiza atarimo, nicyo cyatumye tumugarura. Nimba wemera ko Yesu akora, jya muri comment ushyiremo ngo amena, kugira ngo tuzajye tureba nimba hari abantu badukurikiye tukagera kuri uyu munota. Rero nawe nimba wumvishe twakugejejeho indirimbo nzima, kanda subscribe kugira ngo uzajye ubasha kubona izindi video tugenda tubakorera zigiye zitandukanye. Mwibutsa ko hano ariho tubanza kurebera ibigiye gutambuka muri episode igiye gukurikira, ugatanga igitekerezo hano hasi muri comment, ubundi tukaza kugishyira muri filimi cyaba cyubaka. Rero icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugasharinga iyi channel kugira ngo igere ku bantu benshi, kugira ngo natwe tubashe kugumya kuzamuka. Nimba rero wahisemo gukora subscribe, ndagushimiye cyane, wongere unayishishikarize n'abandi bantu kuziyikora, kubera ko gukora subscribe hano ni iby'agaciro, nibyo bituma dugumya gukora izi video, bitwereka ko hari abantu turi kumwe. N'iyo utanze igitekerezo cyawe muri comment, bitwereka ko hari abantu turi kumwe, tukagumya kubagezaho video nyinshi zigiye zitandukanye. Rero tuze guhura mu kanya ku isaa sita kuri filimi yacu tugiye kubasohorera, muze kuba muhari rwose, mudushyigikire mukanda subscribe, mutanga n'ibitekerezo byanyu kuri ino. Mbasigiremo kano karirimbo musigare mukumva. Cawu cawu. Mu maso yawe Iribagiza ndabona muhumuriye, ijwi ryawe n'indirimbo isimbuza agahinda. Ndagukunda ntabivuze, umutima wanjye urabizi, wowe ni wowe wibagiza iminsi y'agahinda.